Usa nk'uza gutya nyine, umugongo hano hagasa nk'ahikamo gatoya, sibyo? Iyo hitsemo gatoya, usa nk'umanuraho gatoya ikibuno nyine, ukakimwegereza, ukumva ko urimo kumva imboro. Aho ngo ni hahandi nyine wumva ko nawe ubwawe byakurenze, sibyo? Ni hahandi wumva ko nawe ubwawe byakurenze hato nyine, ukajya unacundamo n'amabuno, sibyo? Iyo ucunzemo amabuno rero, ukumva ko ibintu byose wabyibagiwe. Iyi posture iba nziza cyane kuko uba urimo kumva imboro neza. Iyo izamutse rero, ibasha kuba yagira nk'aha ngaha nyine, kugira ngo turi ku mugongo, umugabo nyine nawe akajya akubita ku mabuno, sibyo? Iyo uryohewe rero, nawe ugomba kumva ko ibintu bimeze neza, cyangwa se waruha amaboko. Hari ukuntu uryamamo, ugasa nk'uryamamo gutya, sibyo? Iyo uryamye uku nguku rero, ibintu byose biba bimeze sawa. Ntabwo uba uvuga ngo niba kurongora, ntabwo uri bwumve imboro. Imboro uba ugomba kuyumva neza, kuko iyo uryamye kenshi na kenshi wumva ko ibintu byose bimeze sawa, sibyo? Kandi unikoraho, ibintu nk'ibyo biragufasha, kuko ntabwo uzanga kwikoraho urindire ko umugabo ari buze agukoreho wenyine. Ntabwo byaba ari sawa, kuko iyo urimo kwikoraho nyine uba wumva ko ibintu byose bimeze neza. Ariyo mpamvu abenshi baba bavuga ati umugore se cyangwa se umugabo, iyo urimo kurongora igituba kiba gitandukanye n'ikindi. Uko warongora agatoma, twayareka tubivuga, ntabwo ariko warongora igituba cy'ikibundankari. Ngomeze mbabwira nti hari n'ikindi gituba rero. Sasa benshi na benshi bakunze kuba bavuga ko kibasha kuba cyatera umwaku. Ese icyo gituba waba ukizi? Ni igituba cyitwa urukono, sibyo? Ni kenshi tukivugaho pe, ariko none uyu munsi nyine, nkuko mubizi, turi buze kugisesengura nyine, tumenye imiterere y'icyo gituba, ukuntu iba imeze. Icyo gituba rero, ukuntu kiba kimeze, ni igituba nacyo ni kinini, sibyo? Nacyo ni kinini, kirabyibushye nk'ikibundankari nyine, kiriya bavuga ngo kiba gifite ipfupfu. Urumva nawe ukabona ko ari umugore ushima Imana, umeze neza, kandi afite n'igituba kinini, ariko nyamara cya gituba wakirongora kikazana urufuro, aho kuzana amazi kikazana urufuro, sibyo? Iyo urimo kumurongora rero, we hari n'igihe ushobora no gusohoka mu cyumba, ntube wakongera kucyinjiramo icyo cyumba, ugafunga. Icyo gituba rero gitanga.